Twongeye kubasuhuza bene data mukunda ijambo ry'Imana kandi tugarutse muri bya byigisho byiza mukunda by'iriba ry'agakiza. Imana iduhane umugisha. Twongeye kuba hamwe n'umuvandimwe Niyonzima Pole, turamwakiriye muri iki kiganiro. Imana ishimwe. Niyonzima, twagiye tugira amahirwe ahagije turi kwiga ibyigisho, twagiye tubona ibibazo bitandukanye abantu bagiye batugezaho, ariko igisumba ibindi nuko twabonye yuko Imana yakoranye n'imitima y'abantu mu buryo butandukanye kandi mu bihugu bitandukanye. Iryo shimwe rero ntabwo twaryihererana, dushimye Imana ariko tubibwira n'abantu. Rero tugiye kwiga ikindi cyigisho. Yego. Watubwira icyigisho icyo ari cyo, warangiza ugasenga ukanakitwinjizamo. Yego, tugiye kwiga na cyo cyitwa gutsindishizwa runo kuko kwizera n'umudendezo w'umutima nama. Yego. Reka dusenge mbere yuko dutangira. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Turagushimira umugisha uduhaye n'amahirwe uduhaye yo kumva ijambo ryawe. Duhane umugisha n'abakurikiye ibi byigisho, dushoboze kwakira ijambo ryawe imitima yizeye, uduhe umwuka wera kandi turebe imitima mishya nk'uko bidusezeraniye. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Nk'uko wari ubivuze rero, muri kino cyisho kivuga gutsindishirizwa n'umuntu kuko kwizera n'umudendezo w'umutima nama. Impamvu tugiye kukiga, ihame ryo gutsindishirizwa n'ubuntu bwo kwizera rivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu ntabwo rishoboka hatariho umudendezo w'umutima nama. Niyo mpamvu uzabona yuko mu gihe cy'imyaka y'umwijima, igihe Kiliziya Gatolika yatwazaga isi igitugu mu bya politiki no mu iyobokamana guhera muri 1538 kugeza mu 1790 kugeza mu 1798, niyo mpamvu uzabona neza yuko abagorozi babayeho muri icyo gihe bose iyo Imana bamurikishirizaga umucyo, bafatanyaga icyarimwe kurwanya igitugu cya Kiliziya Gatolika no kubwiriza ubutumwa bwiza. Bivuze ngo nta gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera, nta mudendezo, nta mudendezo ahubwo, nta mudendezo mutima nama, gutsindishirizwa n'uko kwizera ntibishoboka. Ariko njye ndumva nicyo kindi uraza kudufasha kugira ngo tucyumve neza. Ariko nibyo n'ukuri mpande zombi, kubera yuko none nta gutsindishirizwa nta mudendezo, kandi nta mudendezo nanone nta gutsindishirizwa. Ariko nanone ngenda hamye cyane kandi mfatanyije nawe kuko nzi ko icyo gitekerezo nawe ukizera, buriya gutsindishirizwa n'uko kubwo kwizera nibyo biha umutima w'umuntu umudendezo. Ibyo bintu uvuze nibyo, kubera ko na Yesu yabwiye abantu muri Yohani 8 ngo umuntu wese ukora ibyaha aba ari imbata y'ibyaha, kandi umuntu atsindishirijwe avanwaho kandi akababarirwa ibyaha bye. Kandi yandikiye na Yohani yanditse mu magambo aravuga ngo avuga yuko iyo umuntu atakiriye Imana, wenda reka amagambo tuyasome muri Yohana igice cya 8:38. Yohani igice cya 8. Yego. Aya magambo Yesu yari yavuze yabwira Abayuda, Yohana igice cya 8:38. Niba wenda wahageze nange reka mpagere. Yego. Yohana igice cya 8:31. Sorry. Yego. Nuko Yesu abwira Abayuda bamwemeye ati, nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri. Namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura. Byumvikane yuko mbere yo kumenya ukuri abantu barimbata nibyo. Nkuko rero wari ubivuze, ikintu kigaragaza ko umuntu atsindishirijwe by'ukuri nuko agira ubuzima burimo umudendezo. Ibyo ni ukuri rwose pe. Umuntu wese kuko ikintu Imana igomba guha umutima w'umuntu wayihindukiriye, imuha kugira amahoro. Rero ikindi cya kabiri, ariko abantu babyumve neza, uyu mudendezo abantu Satani yateye abantu kumva nabi, kumva ngo uwo mudendezo nutuma abantu bikora ibyo bishakiye hamwe no kwica amategeko y'Imana. Uredi yoshe amategeko y'Imana wasubiye mu bubata bw'ibyaha cyane. Reka dusome isomo uri dusomere riri muri Mariko 9:38-40. Mariko 9:38-40 baranditse ngo, nuko Yohana aramubwira, mwigisha, twabonye umuntu wirukana abadayimoni mu izina ryawe, turamubuza kuko adasanzwe adukurikira. Komeza ugeze 40. Yesu aramusubiza ati, ntimumubuze kuko umuntu ukora igitangaza mu izina ryanjye atabasha kunsebya bitamuruhije, kuko utari umwanzi wacu aba ari mu ruhande rwacu. Urumva umudendezo Yesu yabaga yifitemo. Yesu ntiyagiraga urwikekwe, ntiyagiraga ishyari, kuko Imana ari urukundo. Abigishwa ba Yesu babonye umuntu wundi uri gukora ibitangaza abwiriza ubutumwa bwiza, baravuga ati, uriya muntu ko ataba mu itsinda ryacu kuko ari gukora biriya bintu.
n'abigishwa ba Yohana Umubatiza nuko babigenje. Turaza gusoma n'iryo somo naryo. Bigaragaza ko nta mudendezo mu mitima yabo bari bifitemo. Kandi ikintu kizabikwereka, umuntu udafite urukundo muri we, umuntu udafite imico ya Kristo muri we, nta mudendezo agira. Ntawo. Niyo mpamvu ibintu tugomba kureba muri ubu buryo, igihe umuntu atsindishirijwe akababarirwa ibyaha, ikintu Imana ibimukoreye ni ukumuvana mu bubata ikamujyana mu mudendezo cyane, ikamujyana mu rugo rwayo, ariko muri iyi minsi niuganiriye n'abantu ibyo bigishijwe n'inyigisho bafite, umva nta mudendezo n'amahoro bifitiye. Impamvu rega nta mudendezo n'amahoro, ntabwo umudendezo si umuntu wihana amahoro, si umuntu yiha. Yego. Kuko no mu mudendezo w'umunyacyaha. Buryo umunyabyaha yibwira ko ari umudendezo yifite mu nyamara ngo ni icyaha kimutwaza igitugu. Umudendezo wa mu bwami bw'Imana honye. Gusa. Rero iki kintu abantu tugomba kucyumva, narindi kubabwira ibintu kiriziya gatulika yakoreraga abantu mu gihe cy'imyaka 1600. Igitugu yabatwazaga idashaka ko bamenya n'ijambo ry'Imana. Ahubwo yo ishaka yuko bakurikira ibintu uko ibyumva. Niyo mpamvu n'abagorozi bahagurukaga babaga baharanira umudendezo n'umutimanama, ariko banigisha ubutumwa bwiza kugira ngo abantu bihane. Yego. Rero icyo gihe Satani abeshya abantu, bamaze kubona ibintu by'umudendezo byitwa uburenganzira bwa muntu, byitwa demokarasi, atari ko demokarasi cyangwa uburenganzira bwa muntu ari bibi, ahubwo interpretation bihabwa ubusobanuro buhabwa bigeze ubwo byibwira abantu yuko uko babaho kose bica amategeko y'Imana bari mu mudendezo, nyamara ahubwo bari mu bubata bw'icyaha. Bari mu bubata n'ikimenyimenyi. Abo bantu ingaruka babikuramo zibereka yuko ari imbata z'ibyaha. Ariko hari ikintu ngira ngo dutekereze kuri uyu muntu utaravuzwe izina. Bano bigishwa ba Yesu babonye. Ndagira ngo murebe umudendezo uba mu bwami bw'Imana. Uyu muntu wari uri kwigisha ubutumwa bwiza abwiriza. Ngo nuko Yohana aramubwira ati, mwigisha, twabonye umuntu wirukana abadayimoni mu izina ryawe turamubuza ko adasanzwe adukurikira. Murebe umudendezo mu butumwa bwiza. Mu gihe cya Yesu ikintu batajya batekereza. Hari abandi bantu bigisha ubutumwa bwiza bemewe n'Imana batagendanaga na Yesu. Yego. Ntibari bahari? Bari bahari. Nimutekereze ukuntu umudendezo mu bwami bw'Imana ukuntu ikintu kiranejeje nize Imana. Nubwo ariko turi kwishigiye ko kiranejeje. Nimurebe urugero rw'Imana ubwayo. Mu bwami bw'Imana mutekereze ukuntu ntabwo Imana izaho z'abantu ijisho ibagenzura ibaho warukana kagiye he. Erega buriya wenda turaza no kubibona nitugera imbere. Yego. No mu gihe cy'intumwa uzatungurwa no gusanga Apollo ntabwo araziranye na Pawulo. Oya. Yageze ahantu gusabona bateranye ku munsi w'isabato, umudendezo yifitemo nk'umuntu wize ibyanditswe byera, ahagara imbere arabwiriza afite umudendezo. Yego. Biza no kugaragara ko ari amakuru atari afite, ariko amakuru ubwayo ntabwo yari amukingiraniye ubwami bw'Imana. Yego. N'ikimenyimenyi igihe byagaragaye ko ari andi makuru yagombaga kwakira. Yakiriye anezerewe atagiye impaka cyane rwose. Ubwo rero abantu bazajya bumva yuko wari umudendezo Imana itanga, kuko impamvu mvuga ngo ibyo bintu birantangaje, reba umuntu wari warizeye Imana, Yesu akaza mu isi, wowe agakomeza kwizera Imana kandi ibintu bye Yesu ntabigireho ikibazo, nawe ubwe ibyo Yesu akora ntabigireho ikibazo, ntibanagongane. Erega ariko ngayibaze nk'iki kibazo, iyo umusamariya kazi igihe yasigaga Yesu ku iriba agenda akajya kubwiriza mu mudugudu w'iwabo kugira ngo abantu basange Yesu, akahura n'abigishwa batanazi yuko uwo muntu yahuye na Yesu. Yerwa bwa atari ko uri mu kiko twebwe umurimo wacu twebwe nuwo kwigisha wuje ute ati twebwe nitwe Yesu yatoye. Wo kutari mu we yatoye wuje kutari mu itsinda ryacu ujute. Ibyo bintu rero buriya nicyo kintu cyagiye cyangiza ubutumwa bwiza, ariko ubutumwa bwiza bwo ntibwangirika ahubwo byangije imitekerereze y'abantu. Uzabona ko n'abantu bavuga yuko bakurikiye Imana nk'abanyamadini, ujye kumva idini rimwe rirababaye ngo abantu ngo barimo bararisebya. Yego. Nibyo ubwiriza ari ukuri n'ababishebeje bigutwaye iki? Ikindi cya kabiri, ukuri ntiguseba. Ukuri ntiguseba. Niba ibintu urimo cyangwa ubwiriza ari ukuri. Pawulo yarwanyije Imana mu mudendezo Imana igira. Yego. Niyohereza abamarayika bayo hutihuti ngo nimugende ngo mwice uriya muntu ngo arimo aransebye. Mu mudendezo Imana igenda mu kudatsindwa kwayo kuko buriya intambara mu ntambara ntabwo Imana ihangana nk'ifite impungenge. Yego. Kunesha kuba mu ruhande rwayo ibyaba byose, kuneshwa no gutsindwa no gukorwa n'isoni ba mu ruhande rwa Satani ibyo yagerageza byose. Noneho Pawulo agerageza kurwanya Imana. Tugiye kureba ubuhamya Pawulo ubwe yatanze amaze kurwanya Imana, amaze kurwanya ukuri uko byamugendekeye. Yego. Kugira ngo ibyo bintu abantu babyumve, dusomere mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 13 ku murongo wa 8. Baranditse ngo kuko ntacyo dushobora gukora ngo turwanye ukuri
kiretse kukurwanira. Iyo umuntu nta mudendeza afite ngo nuko abantu bamuvuze cyangwa akwesho ninza amahame avuga ko yizera ni ikimenyetso cy'uko nta mudendeza afite. Yego. Icya kabiri nibyo avuga ko yizera ni ibinyoma ntabwo ari ukuri. Buriya niyo nzima. Buriya nicyo kintu cya mbere abantu bose bakwiye no gusuzumira kuyoboka Imana bafite. Yego. Iyo ibintu byawe utabifitemo umudendezo wajya kubona ukuntu ibyo bintu abantu bari kubyibaza babyibaza ukaba udashobora kudefanda ibyo bintu ugaragaza uti ibintu bimeze ushingiye ku byanditswe byera. Yego. Buriya nicyo kintu niryo hame Kiliziya yakoresheje mu myaka y'umwijima kuko itabonye uburyo bwo kuza gushyigikira ibintu byayo ikoresheje ibyanditswe ikica abagaragaza ko ibyo iri kuvuga atari ukuri. Hari ibinyoma. Niba wishe umuntu ugaragaza ko ibyo ari kuvuga atari ukuri ubuhamije neza yuko ibyo bintu uri kuvuga ari ibinyoma ahubwo udashaka kuva ku binyoma byawe. Ntabwo ushaka kwagira abantu bamagana ibyo binyoma byawe. Niyo mpamvu udashaka ko bakomeza no kubaho. Uziko no mu madini yita protestanti n'iki gihe ngira ihame rigenga abantu. Yego. None se uyu munsi nta bantu baca abantu cyangwa bakabafatira ibindi bihano batibye batasambanye batishe nta hame na rimwe muri bira bakoze kubera ko gusa ibyo bakoze cyangwa nuko bumva ibintu binyuranye n'iki abayoboye ayo madini bo bumva ibintu. Niyo nzima uzi ko buriya hari ibintu nagiye menya uko ngenda niga ibyanditswe byari ko nkabona na experience yo mu buzima nkumirwa. Yego. Buriya ngewe bwa mbere ntangiye kwiga amahame ya giprotestanti narayakunze kandi numva nshaka kuba umuprotestanti nyakuri. Ariko bamwe mu bantu natekereza ko ahubwo ari n'abigisha muri ayo mahame nabo ubwabo nza kubona yuko ikintu gitangaje igihe bagaragaje yuko uyu uko ubwabo mu byo bizeraga harimo ikibazo. Yego. Bahita bagirirwa nabi na bagenzi babo ahubwo bakabaye ari nabo babagaragariza ukuri uko ari. Icyo kintu narinjye kukikubwira kugira ngo mukaze dusomere no mu Bagalatiya dusuzumishe ibyanditswe byera. Cya gatanu aho bavuga imbuto z'umwuka. Umuntu w'Imana mpamvu uzabona Yesu. Yesu nta jambo ashobora kuvuga ngo arakare. Ntacyo ashobora kuvuga ngo umubabaze ngo usange yijimye mu maso. Icya mbere ubwe ni ukuri. Afite umudendezo mu byo akora. Ahubwo wowe ababajwe ni ukuri kuyoba. Ariko ikintu gitangaje uyu munsi kizagaragariza abantu yuko gutsindishwa kuba batsindishirijwe ari ikinyoma. Niba ijambo ry'Imana cyangwa n'undi mwigisha avuze ibintu byawe wenda wizere. Ubona abantu amagambo bavugana za komantere bandika cyangwa n'ikiganiro bagira n'abantu ni ibintu by'umujinya birimo amarangamutima amabibona y'urwango no kumva batanyuzwe. Ariko ubundi nk'uko ubizi ugiye kudusomera mu Bagalatiya kugira ngo dukome dushingiye ku ijambo ry'Imana. Umuntu ufite umwuka w'Imana ikintu kimuranga. Dusomera Bagalatiya igice cya gatanu umurongo wa 22. Umurongo wa 22 uranditse ngo bageze ku murongo wa 24. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Imeze bityo nta mategeko abihana. 24. Aba Kristo Yesu babambanye kamere n'irubanira ari byayo. Niba tubeshwaho n'umwuka tujye tuyoborwa n'umwuka. Yego. Urumva nk'ibintu bavuze umuyoborwa n'umwuka w'Imana agira. Afite amahoro. Afite ibyishimo. Afite urukundo. Afite kugira neza. Afite kugwa neza. Kandi ijambo ry'Imana ritubwira neza yuko buriya ikintu bita umutekano n'amahoro abantu bajya bitandukanye. Umutekano ushingira ku bintu by'inyuma cyane rwose. Nta ntambara ihari, nta nzara ihari, nta mujura waje kugutera iwawe. Ariko ibyo bishobora kubaho nta mahoro ufite. Kuko amahoro ashingira mu mutima. Kugira ngo ibyo bintu tubyumve ko amahoro ashingira mu mutima binagaragaza umuntu watsindishijwe ko yababariwe ibyaha kandi akaba afite umudendezo. Hari amasomo abiri tugiye gusoma. Irya mbere tugiye kurisoma mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero. Kugira ngo abantu barebe ukuntu uyu muntu wababariwe ibyaha bye ikintu gituma agira umudendezo ku buryo niyo umushotoye niyo umuvuze ibintu bye nabi atarakara cyangwa ngo abari cyangwa ngo ugire wakurikirana bagenzi be abafitiye umujinya ni igiki. Iyo mikorere Pawulo yari ayifite atarahinduka. Akaka inzandiko abafarisayo bakazimuha n'abatambyi akajya kwirukangana abantu b'Imana aho bari bose abica. Kuko n'uyu munsi hari abantu bahabwa inzandiko zo kujya kubwiriza ibibwirizwa byo gusebya bagenzi babo. Reka turebe mu rwandiko rwa kabiri rwanditswe na Petero. Turasoma amasomo abiri. Tugiye gusoma umurongo wa 21 wonyine. Usoma umurongo wa 21 wonyine. Rwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero 3:21. Yego. Na n'ubu amazi niyo akibakiza namwe mu buryo bw'igishushanyo cyo kubatizwa. Icyakora si uko akuraho ico ryo ku mubiri ahubwo ni isezerano ku Mana ry'umutima uticira urubanza ribakirisha kuzuka kwa Yesu Kristo. Amen. Urumva
Petero avuze neza yuko abantu iyo bagiye kubatizwa bagiye guhamya ko binyuze mu rupfu rwa Yesu no mu muzuko we biyunze n'Imana kandi niba hari umuntu barafitanye nawe ikibazo biyunze nawe uyu muntu n'umutima we bibiri yavuze ngo ntumucire urubanza yego kino cyumvise uyu muntu wari ibyaha muri ubu buryo abafite umudendezo icyambere arabizi ko Imana badafitanye ikibazo yego arabizi ko nabantu ntawe bafitanye ikibazo nabo bari bagifitanye akiri umwe mpagani yarabasanze bari yunga uyu muntu akintu wamuvugaho nta kintu wamukorera ngo gituma kureba nabi kuri iyo ngingo reka wende icyo kintu ntonze bacyumve kuko twagiye tunagaragaza abantu ibyigisho byo kwihana no kubabarirwa ibyaha ibyigisho byo kwatura ibyaha icyo kintu abantu banze bacyumve rero iyo umuntu atsindishirijwe mu Baroma igice cya gatanu yego ayo magambo araza kudufasha no kubyumva neza cyane amagambo arumaze kuvuga yego Abaroma igice cya gatanu so mu murongo wa mbere handitswe amagambo avuga ngo nuko rwo twatsindishijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana ku bw'umwami wacu Yesu Kristo guhagaza yego ikintu kiduheshije amahoro ni iki ni ugutsindishirizwa kubwo kwizera umwami wacu Yesu Kristo ariko niyo nziza kuri uyu munsi harimo abantu baba bafite n'ubwoba bakora nk'ibyigisho nk'uko bagatangira gukuka umutima ngo ugiye gusenya itorero muri hari umuntu ugeze kumbwira icyo kintu ndabwira niba hari itorero ry'Imana mu isi rishobora gusengwa n'ibyigisho twigishije yego iryo torero n'uwo ntacyo rimaze muri reka risenye ubwo si ry'Imana muri reka risenye ubwo si ry'Imana abantu batinye yuko ibyo bahagazeho bameze nk'abagaze kumusenyi biri busenyuke bagahita babyitirira itoro ry'Imana rigiye gusenyuka nk'ubwo mu cyisho gishize twavuze ku bintu by'ibinyoma biri mu ihame ry'ibirundo yego ariko duhamya tudashidikanya ko nicyo bibiri yivuga gutanga icyacumi byemerwa na Bibiliya cyane gutanga amaturo byemerwa na Bibiliya cyane gufasha abakene n'andi baturo y'ubushake gufasha umurimo w'Imana cyangwa izindi gahunda zo mwibuka Imana byemerwa na Bibiliya ni ihame rya Bibiliya ubu hari abantu bafite impungenge kuko nta mafaranga bazabona abo ngabo nuko bashaka gutekereza bashaka gutsindishizwa n'imirimo bari mu isezerano rya kera batekereza yuko nta kimana yakora bo badakoze ubundi umuntu yaravutse iri tore imaze imyaka irenga 170 yaravutse risangaho rikora rifite insengero rifite ibigo bikora banamuha akazi umushahara ahembwa agasa amafaranga ari yakoreye atangiye kugira ngo rizabura amafaranga icyo kintu rero iyo abantu bamaze kukimika mu mitima yabo basigara bafite ubwoba bw'ibintu byabo bidahamye ku kuri n'ibyabo barangiza bakabeshyera Imana usubire muri aya magambo yo mu Baroma igice cya gatanu nuko rwo twatsindishijwe no kwizera yego ubwo ni igikorwa cyakozwe yego dufite amahoro ku Mana ku bw'umwami wacu Yesu Kristo so mu murongo wa kabiri wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana urumva nk'icyo kintu nyamara nta nubwo ari ibyo byonyine ntabwo tubuze ko ibyago bitazaba so mu murongo wa gatatu ariko si ibyo byonyine ahubwo twishimira no mu makuba yacu ndakomeza umudendezo w'abantu batsindishijwe uri kumva uziko namako batababuze ntabwo babuza kwishima uribuka Paul na Sila bafungwa imfungwa ziziritse iminyururu zikaririmba Yesu yarabwiye ngo niba barwanya yego muzishime munezerwe icyo kintu kucyumva gutsindishirwa gutuma umuntu ufunze anafunzwe nabi kuko babafungaga nabi kuko baravuga ngo nibo ni troubles of nations nibo bateza akaga ibihugu imivurungano mu mahanga yose bakaririmba bari muri nta kibazo bafite nta kibazo kuko nta mutima ubacira urubanza none wowe ngo bavuga ngo ibintu ngo barabivuze ukarara urwaye umutwe udasinzira ubu uri gutukana uwo muntu yarangiza agahita aseka irindi dini rigenzi rye naryo rivuga riti mwivuga ku bintu byacu mujye muvuga ibyanyu ibyawe ni ibihe niba ufite ubwoba yuko ibyo bavuga ari ibyawe reka ibyo bintu bivugwe kuko n'ubundi birasenya ubwami bw'Imana ni ibinyoma bireke bivugwe kuko iby'abantu bizasenyuka Yesu ni uzamamazwa wenyine Daniel igice cya karindwi igice cya kabiri yabonye nyuma y'ubwami bwa hano ku isi ubwami budashobora kunyeganyeka budashobora guhangwa bwa Kristo ni ubwa Kristo bwonye reka dukomeze dusome aya magambo ariko si ibyo byonyine ahubwo twishimira no mu makuba yacu ubwo tuzi uko amakuba atera kwihangana kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza uko kunesha kugatera ibyiringiro guhagaza ndifuza yuko ibi bintu abantu babyumve neza niba iyobokamana wakurikiye utari ufite mu mudendezo ukaba ukora ku bwoko bwo kwiyobora yaba ari umuyobozi wawe mu idini
yaba ari byo ukora ugonono icyaba kiza ibyo bintu wabyihorera ni ikimenyetso cyo kutakurikira Imana. Nk'urundi rugero hari raporo zitangwa ubundi zitari mbi yaba zari zifite umugambi mwiza umuntu akajya kurushya ko ati wize ibyanditswe byera mu wize karindwi kubera ko nta mudendeza afite ko bazi ko ndi umuririmbyi ko bazi ko ndi umudiyakoni ko bazi ko ndi umukuru w'itorero n'intamanika biragaragara nabi n'imbata y'ikinyoma agatamanika ukuboko nta mudendeza afite nzi ko burango hari harimo n'abayobozi bamwe b'amatorero bagenda bagiye gutanga imimuriko nyine ya kimwe mu icumi cyabonetse bakabatuka tekereza n'icyo kintu ati wowe toka mbere yangu ati wowe ntabwo ugera ku rugero urugero ubwo iby'abantu bagaragaje ni rwo rugero rw'iby'umwuka bafite ikindi umuntu ntabwo ari mwuka wera ngo yemeze imitima y'abantu uko na Pawulo hari abantu yagiye nko muri Atene arigisha ariko bihava nta nitorero hashinze oya barabwanze arigenda arigenda Atene burya nta toro Pawulo yigeze hashinze ariko kubera iki kubera yuko bari barimitse bari barimitse ibintu byo guhora mu mpaka bariciyemo ibice bimeze nk'ibyo abanyarwanda n'abarundi bita kwirigara yego abona ari abantu b'imbura mukoro bahora bajya impaka yigira ahandi abantu bashobora kumva ariko uyu munsi umuntu akaba atifitemo umudendezo akamera nk'uko abafarisayo bari bameze buri gihe Nikodemu yazaga kureba Yesu nijoro cyari ikimenyetso cy'ububata yari ifite nta mudendezo yari afite ariko amaze kwakira umudendezo muri Kristo Yesu yagiye kumumanura ku musaraba ku manywa y'ihangu abantu bamureba ntiyongera kwishisha ni ibintu by'Imana ukibikora n'ubwoba ariko ntiyonze uzi ko buriya harimo n'abantu duhurira nk'ahantu umuntu agatinya kukuramutsa akavuga ati ariko ni uyu muntu nimuramutsa abayobozi b'idini ryanjye runaka azavuga ati ariko ni barani ba bantu bahura na ba bandi bigisha ubutumwa tutabahaye nuko abantu banatekereza yuko ubutumwa bwiza ari nk'akantu abantu bafite kazajya kava mu kwaha kwabo bagahereza abandi none akavuga ati ariko uhagarara hano urenga noneho bigasoza ari ibintu bitagira umudendezo kandi niko abantu benshi bameze kugira nubwo umuntu akubwira ati ujye ujya kubwiriza ahantu ntaguhaye uburenganzira ucyongera iki kintu wenda abantu batagira ngo ni iby'itorero gusa ubu umuntu wese uri mu bubata bw'icyaha ni ukomera hari abantu njye banyihereye ubuhamya n'amatsinda ngo asigaye arashyize ibintu bimeze nk'inama z'itorero bamenye ngo kanaka ngo yakurikije igishusho cya kanaka bakamutonganya mu itsinda bakamurakarira cyane bamenye ngo kanaka ngo yagiye muri itsinda cyangwa ntiyaje mu itsinda nawe agahorana ikintu kimeze nk'igitutu ku mutima we ngo cyo guhora babona complying kuri akurikiza yubahiriza ibyo bumvikanye mu itsinda bumvikanaho bagenderaho ngo kugira ngo batamenye ngo yagiye ngo kwa kanaka se niyo nzi ntabwo ajya gukora nk'amavuna uyu ukuntu kubona nk'umuyobozi w'idini runaka nka padiri arajagaza ngo ariko hari abakirisitu bo mu idini rye bari buze kuza idini runaka hari n'aho twigeze kujya gukora amateraniro bumvise twayatangiye twajyaga gusenga saa kumi n'imwe za mu gitondo bahereye saa cyenda za mu gitondo abizera bose pasitori abajyanye mu rusengero barimo baririmba bakaririmba kugeza igihe dushoreje banasakuza ngo kugira ngo bataza kumucika niba bizera ari abantu ufashe mu kiganza gutyo ngo batagucika n'imana ntigikora iryo ni ububata bwa satani wibereyeho noneho ureba ukuntu mbere nyibukije hari igihe gutweza gukora amateraniro sinumvaga ibyo bavuga kuko icyo gihe n'ubundi twabwizaga mu rurimi rw'amahanga basemura bafite n'izindi ndimi zabo ziri roko ariko naje kubibwirwa nyuma amateraniro arangiye ntabwo ahaye umwizera mu iteraniro nyine aho twari turi ngo nasome bibiliya akirangiza kuyisoma bahita bamuhamagara kuri telefone mu idini rye ahinda n'umushyitsi ngo bamuhamagaye ibintu birakomera umuntu ntakwishyurira inzu si we ugutunze urabona ko noneho warishyize mu bubata bw'abantu gusa ngo kubera ko wagiye mu iteraniro ukaba ugomba gutanga ibisobanuro ariko niyo nzira reka dusome amagambo igihe Yesu yakizaga uwari impumyi Yohani 9 urebe biriya bintu ukuntu bitangaje Yohani igice cya 9 umuntu wakijijwe na Yesu reka murebe ukuntu aba ameze ni ikimenyetso kigaragaza neza yuko bavuye mu bubata bumwe binjira mu bundi bubata buriya satani ni cyo akora harimo abantu abeshya ngo kubera ko nta dini yari arimo cyangwa yari mu idini runaka akava mu bubata bw'idini runaka yinjira mu bubata bw'irindi dini ariko mu bwami bwa Kristo ni ubwami bw'umudendezo umuntu wese akora ibyo yemera Yohana igice cya 9 Yesu akize uwavutse ari impumyi yego umurongo wa mbere reka dusome umurongo wa mbere akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi abishwe baramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha ni uyu cyangwa n'ababyeyi be ko yavutse ari impumyi gatatu
Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiriye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ndi umucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo acira amacandwe hasi ayatobesha kondo akamusiga ku maso. Aramubwira ati genda wiyuhagire mu kidendezi kitwa Siloamu, asobanurwa ngo yaratumwe. Nuko aragenda yiyuhagira agaruka humutse. Umunani. Abaturanyi be n'abamubonaga kera aho asabiriza barabazanye bati uyu si we wicaraga asabiriza. Cyenda. Kimwe mu bigaragaza umuntu w'impumyi ni ugusabiriza. Kandi no mu madini birahari. Mu by'umwuka ari byo mvuga. Bamwe bati niwe. Abandi bati si we icyakorasa nawe. Nawe arabasubiza ati nije. Icumi. Baramubaza bati mbese wahumutse ute? Arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu yatobya kondo akansinga ku maso arambwira ati Siloamu wiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Atanze uhanya kuko Imana yamukirije. Imana yamukirije hehe ku kidendezi kitwa ngo Siloamu. Kivuze ngo iki? Yaratumwe. Bivuze ngo akimara kureba yaratumwe. Yaratumwe. Yego. Baramubaza bati ari hehe? Ati simbizi. 13. Wari mu myo mushyira abafarisayo. Umva nk'icyo kintu. Kandi ibyo ibi bakoze byo kumushyira abafarisayo nta kibazo. Yego. Ibyo ubwabyo nta kibazo. Murongo wa 14. Bamushyira abafarisayo. Kandi ubwo hari ku munsi w'isabato uwo Yesu yatubeye makondo akamuhumura. 15. Nuko abafarisayo nabo bongera kumubaza uko yahumutse. Arababwira ati yansiza kondo ku maso ndiyuhagira ndahumuka. Hanyuma abafarisayo baravuga bati uwo muntu si uw'Imana kuko ataziririza isabato. Abandi bati umunyabyaha yabasha ate gukora ibimenyetso bingana bityo? Baramupfa. 17. Nuko bongera kubaza uwari impumyi bati ku bwawe umuvugaho iki ubwo yaguhumuye? Ati ni umuhanuzi. 18. Ariko abayuda ntibemera yuko yari impumyi agahumuka kugeza aho bamariye guhamagara ababyeyi b'uwahumutse. 19. Barababaza bati uyu ni umwana wanyu muvuga ko yahumutse yavutse ari impumyi. None yahumuwe n'iki? Ababyeyi be barabasubiza bati tuzi yuko uyu ari umwana wacu. Icyo ntibashobora kugira kane. Kandi yavutse ari impumyi. None arareba ariko igituma areba ntitukizi. Ariko aho barabeshye. Kuko n'ubwoba bwabateye kubeshya. 21 hasome neza. None arareba ariko igituma areba ntitukizi. Kandi n'uwamuhumuye ntitumuzi. Nimumwibarize namwe. Ni umugabo mukuru arivugira. 22. Icyatumye ababyeyi bavuga batyo nuko batinyaga abayuda. Mwene magambo nuko nta mudendezo bari bafite. Nta mudendezo bari bifite. Ababyeyi bari imbata. Bari imbata z'abantu. Icyatumye ababyeyi bavuga batyo nuko batinyaga abayuda. Kuko abayuda bari bamaze guhuza inama yuko umuntu wese uzerura ko Yesu ari Kristo acibwa mu isinagogi. Uma nk'icyo kintu. Oya, byonyine kubabwira ngo bazabaca mu rusengero. Mu rusengero umuntu aguciye mu rusengero agukuye mu gitabo cy'ubugingo. Ariko rero ukuntu abantu nabo bishyiraho urubanza iyo abantu bagiye mu rusengero bagiye gusengana. Bagiye gusenga Imana. None si ibintu ko ataribo basenga izi ntambara bari kurwana n'izi. Bisoza abantu baba basenga abandi. Abantu buriya benshi bagiye mu rusengero bagiye gusenga abantu. Bagiye gusenga abantu. Niyo mpamvu imyitwarire bahagira. Yego. Ni ikimenyetso cy'uko abantu ari imbata z'abantu. Ntibigeze biyegura Imana ngo babone umudendezo ubonerwa muri Kristo Yesu. Kandi umudendezo uzanwa no gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Niko twasoma. Mu yandi magambo, ni umudendezo uzanwa no kubabarirwa ibyaha nyakuri. Ni umudendezo uzanwa no kubabarirwa ibyaha. None ntibababariwe. Baracyari imbata z'ibyaha. Nicyo gituma batinya abantu. Ni imbata z'ibyaha mu ishusho y'abanyedini. Komeza hepfo. Ko ari Kristo acibwa mu isinagogi. Nicyo cyatumye ababyeyi be bavuga bati ni umugabo mukuru nimumwibarize. 24. Nuko rero wari impumyi bamuhamagara ubwa kabiri baramubwira bati shima Imana kuko tuzi ko uwo muntu ari umunyabyaha. 25. Niho arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi icyo nzi ni kimwe. Nuko nari impumyi none nkabande. Urumva umudendezo? Urabona uyu muntu akijwe na Yesu. Mbere yari mu mwijima kuko ntacyo yabonaga. None arareba afite umudendezo. Ahubwo abibwira ko bareba nibo mpumyi bagize n'ishyari ryo kubona uwari impumyi areba. Yego. So mu murongo ukurikiye. Yego. None nkaba ndeba baramubaza bati yakugenjeje ate? Yaguhumuye ate? Arabasubiza ati maze kubibabwira ntimwabyumva. Icyo mushakira kubyumva ubwa kabiri ni iki? Mbese namwe mushaka kuba abigishwa be? Umva amagambo, umva ukuntu bamwitwayeho bigaragaza uburyo abantu ari imbata. Murongo wa 28. Baramutuka baramubwira bati genda gake. Bamubwira neza. Baramutuka. Bashima Imana. Ashwe. Bagira gute? Baramutuka.
aho nyumvira ubwo imbuto zari muri bo nizo zahise zigaragaza hari amagambo mwavuze mu gisho nka bitatu muco duheruka gukora ikibari cy'agakiza nyine turagukora na Joseph ndifuza ko tukiri kuri murumbere ko dukomeza abantu bumva ikimenyetso nyakuri koko twasomye ku kimenyetso nyakuri ari uguhinduka ari ukimuciba yahindutse aba bantu bari kugaragaza ikimenyetso nyakuri oyi ikimenyetso cyo gutukana se ni kiye kimenyetso ni kimenyetso cy'ububata bwa satana wibuke dusoma mu kisho gishize ni mu kigisho cyabanjirije igishize batugaragarije ko imwe mu mirimo ya kamere twasomye mu rurimi cy'icyambere no gutukana bibamo baramutuka baramubwira bati niwe mwigishwa ariko twebwe turabigishwa ba Mose Mose yari yarabigishije iki amategeko ni iki ni imirimo ubu batsindishizwaga n'iki bashishikajwe n'imirimo niko Paul yavuze yandikiye mu rurimi cy'icyakera tuzi uko Imana yavuganye na Mose ariko uwo muntu nituza aho yaturutse basubiza iri ni ishyano ko mutaza yaturutse kandi ari wamumuye tuzi uko Imana itumva abanyabyaha atangiye kubabwiriza yego ariko ubaga akora ibyo ishaka uwo niwe yumva ibi bintu yavuze nabo bayobozi b'idini babyigishaga mu rusengero buri gihe ku Imana itumva umunyabyaha kandi baranabeshyaga n'abanyabyaha Imana irabumva tuzi ko Imana itumva umunyabyaha ariko ubaga akora ibyo ishaka uwo niwe yumva werekera kose ntihari haboneka umuntu wahumuye wavutse ari impumyi uwo muntu yaba atavuye ku Imana ntacyo yabashije gukora baramusubiza we wavukiye mu byaha bisa ni wowe utwigisha hotarize theologie bamusunikira hanze ibi bintu ndifuze ko abantu babyumva mu rwego rwa gutse rurenzo yego ari abantu bashaka kubyumva bakagira ngo ibintu biri abantu bo mu madini runaka n'abatajya mu madini no kuko abantu bateye yego nicyo kimenyetso cyo ko umuntu atababariwe ibyaha ngo agire umudendezo ku Mana reka dufatire urugero ngo abantu barimbataza babaswe nibintu birenze kure iby'Imana yavuze duba turugira rw'itegeko rimwe ry'isabato yego ubu ngubu hari abantu benshi udashobora kubwira ibyo kuruka isabato kandi bavuka mu miryango iruka isabato kubera amategeko n'imihango abayobozi b'idini bashyize ku ijambo ryitwa isabato cyane ningiye kubaza ikibazo igihe Yesu yakizaga umuntu wari umaze imyaka aryamye ku kidendezi Yohana 5 Soma Yohana 5. Yohana igice cya 5. Yego. Yesu akiza umuntu umaze imyaka 38 amugaye. Ahera ku murongo wa mbere. Ndashaka abantu bumva umudendezo. Umurezo ukijijwe n'Imana. Afite umudendezo. Afite umudendezo. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'Abayuda, nuko Yesu agiye i Yerusalemu. Kandi i Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama, hari ikidendezi mu ruhare cyitwa Betesida, cyari amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi, barimo impumyi n'ibirema n'abamyunyutse bari bategereje ko amazi yihinduriza kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri iyo kidendezi agahinduriza amazi nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara ye iyo ariyo yose hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38 Yesu amubonye aryamye amenya yuko amazi igihe kirekire arwaye aramubaza ati mbese ushaka gukira umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu njugunya mu kidendezi y'amazi yihindurije nkiza undantanga kumanukamo Yesu aramubwira ati byuka yikorera uburiri bwawe ugende muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda ubwo hari ku munsi w'isabato twe duhagaza kuki Yesu atamukije ngo amubwire ngo agende adatwaye uburiri kandi yarabizi ko ari ku isabato Yesu ntabwo agengwaga n'imihango idafite ishingiro buriya n'uyu munsi ndagira ngo iki kintu abantu babanza bacyumve imbata zidafite umudendezo muri Kristo Yesu Yesu siwe mwami w'isabato yego ntategetse umuntu ku munsi w'isabato amaze kumukiza ngo ikore uburi bwa utahe ongera iki kintu wavuze mu kigisho cyashize inarige igikorwa gikora n'igikora ngo inarige nicyo cyaha muri ibi bikorwa yaba ari Yesu wategetse uyu muntu Yesu yabikoreye kugira ngo bimuzanire inyungu ze ku giti cye oya none se Yesu amaze gukiza uyu muntu wari uryamye ku kariri ke yari afite akamwe ngo nakikoreye yo kugasigaho akajyana hari kugira ngo hari kunarige y'uyu muntu hari kugakiza k'uyu muntu yego kugira n'abandi baze kwibaza iby'uwo muntu bati mbese iby'uwo muntu bimeze bite yego ndagira iki kintu tukizeho mu buryo bukomeye tugaruka ku itegeko ry'isabato yego ubu uyu munsi nk'uko byari mu gihe cy'abayuda abantu benshi bavuga yuko bakurikiye Imana Satani yafashe itegeko ry'isabato arizengurutsa ibintu bitagira ingano bigera ubwo bisoza ahubwo abantu bamwe bavuga bati yewe
ibintu birakomeye nta n'umuntu wabivamo. Nibingere yo saba to bibiri yivuga. Eh. Ati rwose pe ntago twabivamo. Reka wenda dufata urugero rumwe. Mbese mu butayu. Abisiraeli bari barabujijwe kugira umurimo bakora ku isabato. Yego. Ariko icyo kintu Imana yari yategetse ko kizakomeza gukora ko ku munsi kuko icyo kintu nifuza ko abantu bumva. Imana yari yategetse ko nta muri uzacanwa ryari ku isabato. Hehe mu butayu. Iryo tegeko ryarebaga bageze i Kanani. Oya. Dusomere amagambo kubera yuko harimo abantu bakeneye kugira umudendezo. Hari impamvu nyinshi zigaragaza ko abantu bavuga yuko batsindishijwe batigeze batsindishirizwa aho. Ni nkuko abarewi bari mu butayu bagombaga kugenda bikoreye ihema. Ariko bageze i Kanani ihema ntibongeye kuryikorera kurya rishinzwe hamwe. Reka dusomere abantu amagambo. Ku bishyitsi 35. Yego. Hadusomere ariko mu kugira ngo tuhasomere abantu bazirikana iki iyo abantu bashishikajwe n'imirimo ko byanditse muri Yohani 9 ntabwo shikira gukenerwa kw'Imana nubarakomeza bakabimbata kandi bagushikira ariko murashikajwe no kwizera ashikira gukenerwa kw'Imana kandi ukamuhesha umudendezo. Yego. Tugiye kubona ukuntu abantu bose bashikajwe n'imirimo gusa byasoje bagumye mu bubata ndetse ubiburuta ubwozwa ko bavuyemo cyane. Dusomere kuva 35 ugiye guhera ku murongo wa mbere ugeze kwa gatatu. Mose ateranye iteraniro ry'Abisirayeli ryose arabwira ati ibi nibyo Uwiteka yategetse ko mukora mu minsi itandatu imirimo igikorwa ariko wa karindwi ujye ubabera umunsi wera isabato yo kuruhuka yerejwe Uwiteka. Ugira umurimo wose awukoraho azicwe. Ntimugacane umuriro mu buturo bwanyu bwose ku munsi w'isabato. Ibi bintu babivuze Mose iteko byatanzwe barahagana he? Bari mu butayu. Bari mu butayu. Yego. Dusomera amagambo aboneka mu bifuzwe byose atugaragaza ukuntu abafarisayo baje guhindura ibintu bakabizanamo imitwaro Imana itategetse. Yego. Wifuzwe ibihe byose. Batubwira amateka y'ibyabaye icyo gihe. Wifuzwe ibihe byose. Page 127 ubwo kugira ngo abantu babyumve neza ni mu cyigisho Betesida n'urukiko rukuru rw'Abayuda cya 21 baranditse. Abayuda bari barasobanuye amategeko nabi cyane kuburyo yari yarahindutse umutwaro w'ububata. Ibintu bidasobanutse byasabwaga nayo mategeko byari byarahindutse iciro ry'imigani mu yandi mahanga. Iciro ry'imigani. By'umwihariko isabato bari barayizengurukije amabwiriza ashoboka yose atagize icyamaze. Kuri bo ntabwo ari umunsi w'umunezero, umunsi weguriwe Uwiteka n'umunsi wo kubaho. Abanditsi n'abafarisayo bari baratumye kuyubahiriza bihinduka umutwaro utihanganirwa. Isabato. Isabato. Umuyuda ntiyari yemerewe gucana umuriro cyangwa ngo anakongeze itara ku isabato. Ingaruka yabyo yabaye iyo uko basabaga abanyamahanga kubakorera ibintu byinshi amategeko yabo yababuzaga kwikorera. Ntibigeze batekereza ko niba ibyo bikorwa byari ibyaha abikoresheje abandi bagomba kubiryozwa kimwe niyo baba babyikoreye ubwabo. Yego. Bibwira ko agakiza kageneye gusaba Yuda ndetse ko imibereho y'abandi bantu bose n'ubundi isanzwe ibuze ibyiringiro idateze gusubirira udubi kurenza uko yari isanzwe. Nyamara Imana ntiyatanze amategeko adashobora kumvirwa n'abantu bose. Ntabwo amategeko yashyigikira imipaka idashyize mu gaciro kandi ishingiye ku kwikunda. Yego. Urumva ingorane yabayeho. Imana ngo twabonye mu kicisho cyatambutse cyavugaga inama z'Imana mu kunesha ibyatuneshaga. Yego. Imana yatanze amabwiriza yo mu rukundo ibyo abantu yuko ashobora gushyirwa mu bikorwa. Yego. Ntabwo Imana yavanye abantu mu bubata ngo ibasubize mu bundi bubata. Ariko kureko Satani ari umugome turasomye ngo yateye abafarisayo n'abatambyi gusobanura amategeko y'Imana nabi bayashyira andi mabwiriza adafite ikintu avuze. Kandi uyu munsi birahari. Kugira ngo tubyumve neza. Iri tegeko ryatanzwe mu butayu ryo kudacana umuriro. Yego. Bagiye kudusobanura amateka yuko Imana yari yabivuze bageze i Kanani uko byagendaga. Reka dusome amakuru mbere n'abahanuzi. Tugiye gusoma amakuru mbere n'abahanuzi. Kino gitabo cyasohotse mu mwaka w'2016. Turasoma kuri page 342 ni mu cyigisho cya 36 cyitwa Bazerera mu butayu. Yego. Ku isabato basanze umuntu nyine wihandagaje bitewe n'uko n'undi yagomeraga Imana ngo atazagera i Kanani nyuma y'uko Imana itazagera cyuko bazapfira mu butayu no kuguze imyaka 40 arihandagaza ajya gutoragura inkwi ku isabato. Amaze kuvuga we mu mutima we ngo ngewe sinzagera i Kanani. Yego. Yari yarinangiye. Yari yarinangiye. Bajya kutubwira icyatumye hatangwa igihano cy'uko uwo muntu agomba gupfa. Baravuze ngo reka nsome yose ubimwe. Hasi igihe gito bagarutse mu butayu habayeho kwica isabato mu bihe
mu bihe byatumye icyo gikorwa kibi cyaha gikomeye cyane itangazo ry'Uhoraho yuko atazaha Abisirayeli umurage wabo ryarateye umwuka wo kwigomeka umwe mu bantu wari wabajwe nuko atazinjira Kanani kandi wari wiyemeje kwerekana ko asuzuguye amategeko y'Imana yari handagaje kuri cyacyo kwiciteko rya kane maze ajya gusenya inkwi ku isabato yego ajya gutashya inkwi ku isabato iminsi bamaze mu butayu bari barabujwe bikomeye gucana umuriro ku isabato tukabisuye mu kuva 35 iminsi bamaze mu butayu bari barabujwe gucana umuriro ku munsi w'iki ku isabato iryo tegeko ryo kubuzanya gucana ku isabato ntiryajyaga gukomeza gukurikizwa no muri Kanani aho imiterere y'ikirere kenshi ari gutuma umuriro ukenerwa ariko mu butayu umuriro ni wari ukenewe kugira ngo abantu babone ubushyuhe reka nkubwire ikintu gikomeye abantu bagomba kumenya mu butayu abantu bari batunzwe n'iki baratunzwe na manu manu ntabwo yasabaga kuyishyushya uburyo butayu bwari bute bundi mu butayu mwijoro habari imbeho nyinshi cyane hakonje cyane n'ikimenye mu gitondo habaga hari n'ikime yego ariko uburyo manu yari ikoze ryari ifunguro rivuye mwijuru haba mu bukonje warayiryaga haba mu bushyuhe Imana yategetse yuko manu izaribwa ku munsi w'isabato idakeneye gushyushywa cyane cyane ko ari ifite nayo icyisho yagombaga kwigisha hari icyigisho yagombaga kwigisha barahavuye bagiye Kanani bageze Kanani ntabwo iryo tegeko ubundi iryo tegeko ryo ku isabato uko ryagombaga gukurikizwa mu butayu principe yagombaga kuba imwe ariko imikorere igatandukana kuko bari ahantu hatandukanye yego Abayuda bo bageze muri Isirayeli Kanani bageze i Kanani aho kugira ngo ryategeko ry'Imana barishyire mu bikorwa nk'uko Imana yavuze baryongeraho ibindi bintu bikaze batubwiye ngo kuko bari bazi ko bidashoboka batangira kubwira abanyamahanga ngo babibakorere umva iki kintu rero ndagira ngo abantu tujye twumva Imana muri kamera y'urukundo yego Imana y'urukundo kandi ifite amategeko agenga ibyaremwe adahinduka ntabwo Imana ari gufata ikirere cy'i Kanani mu buryo imiterere y'ikirere imeze ngo uyihindure ngo nuko abayisiraheli bahageze yewe n'ubwoko bw'ibiryo baryaga ntabwo bwari guhinduka kuko nibyo byera nyine muri ubwo butaka yego icyo Imana yakoze y'urukundo wumve ko ihame ryagengaga Imana bagera i Kanani ni naryo hame ryagengaga Yesu yakizaga abantu ku isabato yego ku isabato Imana yarabwiye iti kubera ko mugeze mu kirere giteye gutya gifite ibyo kujya bimeze gutya itegeko rizakomeza mugomba kuza mwitegura isabato kuwa nyuma kuwa gatandatu vendredi cyangwa friday ku munsi wa gatandatu w'iminsi irindwi mugomba kuza mwitegura isabato mugateka ibyo mugomba guteka mugategura imyambaro mugashyushya ibyo mugomba gushyushya mukotsa ibyo mugomba kotsa ariko muri Kanani ku isabato ibyashoboraga kutaribwa bikonje cyangwa bikabyatera umuntu ikibazo bikonje byari byemewe ko bacana umuriro bakabishyushya kandi abantu buriya hari uburyo abantu bumva nabi bakavuga bati noneho rero ubwo abantu umuntu wese yikorera ibyo ashaka ibirebwa atsindishirijwe kuko ni ikibazo cy'umutima ntabwo ari urugi rukinguriwe abanze kubaha Imana wavuga ngo yego noneho washyushya yanateka icy'ingenzi ni umuriro uko siko Imana ibona reka icyo kintu uvuze reka tugisobanure neza uvuze ingingo y'ingenzi iri tegeko rero umuntu watsindishijwe n'Imana wabara ibyaha bye kuko mu mutima we harimo umudendezo nta nubwo ari ibintu abwirizwa n'abantu afite umudendezo nk'uwo Yesu yari afite igihe yabwiraga umuntu ngo ikorere uburiri bwawe utacya uzi impamvu muri uwo muntu watsindishijwe wabara ibyaha bye n'Imana ku wa nyuma ashobora kugera agategura ibyo kurya bitazamusaba gushyushya ku isabato cyane rwose sibyo undi muntu tujya gutanga ingero nkeya ziberwa umudendezo ariko siyo mirongo nyine ishoboka umuntu wabariwe n'Imana afite umwuka wera niwe umuyobora undi muntu ashobora kugira mu muryango we umugore yarabyaye afite umwana w'uruhinja yego yaba ari umudamu yaba ari n'umwana bafite ukuntu barya ashobora kugira abarwayi mu rugo ashobora kugira abantu nk'uko wenda bitewe n'igihugu abamo wa mugani gifite ikirere kimeze mu buryo runaka nk'uko mukaba tugiye kureba urugero ngo nawe mu gihugu babagamo cy'abaga bakirimo ubukonje uko byagenda bishobora no kugira n'ubwoko bw'ibiryo bishobora no kugira n'ubwoko bw'ibiryo bateguye ku wa nyuma ibi rero biri kureba umuntu ufite uwo mudendezo yego kuko dufite n'ingorane nizeye Imana mbikubwire biriya badusomeye abafarisayo bakoraga n'uyu munsi mu nsengero zo bakora kuko isabato barabikora cyane korari ikaba yakoresheje ibirori kuko ati twebwe ntabwo tuzateka ariko bagashaka hoteli ikirirwa itetse bo bava kuririmba noneho akaba korari ibiza kandi noneho ntabwo yari ibitetse gusa yagiye no kubihaha
ikaza abantu abantu icyo cyabarenze biriye kuziko ibyo bigurumana umuriro bakabiterekaho ngo abantu barye nyamara aba byavunnya abandi yego kuko we wari muririmba ibyo buriya abadventiste benshi barabikora kuko murabizi ko abadventiste benshi batizwa ku munsi w'isabato yego ku munsi w'isabato kandi baba bari gukora ibirori maze ku munsi w'ibirori bamwe bakajya kubyo birori n'umuntu wayabi batumye niba babihimbe none ku munsi kugera ko ari ibirori akavuga ati ubwo rero uyu munsi turaza gutumira abantu turatumira abizera n'abatizera cyo tuza gukora ibyo kurya tugomba abantu aragomba kuzigara batetse cyase aba basirimu bifite turashaka hoteli runaka ibiteke yego turaza gusohoka saa sita tuze guhurizanya ibiryo mu rugo maze abantu bamwe bakanatekereza ko ngo bamwe hari umudendezo bafite nyamara wa mudendezo banabateye gukora icyaha yego hari abandi barya n'ibikonje bidashyushye badashobora no gucana umuriro ndetse na bya bintu barya n'ubwabyo bitanakwiriye yego ba bantu bombi mu maso y'Imana n'imbata icyo kintu uvuze gifite ihame rimwe bwa mbere umuntu watsindishijwe n'Imana bafite umudendezo yego umudendezo utamutera kwica amategeko y'Imana ikindi cya kabiri umuntu watsindirwa n'Imana kubera ko Imana ibaramubarira ibyaha ikamusoza rya sezerano ryo mu itangiriro gatatu 15 nzashyirwa ngo hagati yawe n'uyu mugore uyu muntu akaba yanga icyaha akunda Imana n'abagenzi ibikorwa akoze ku munsi w'isabato nta narigira ibirimo buriya ihame ryumvikana abantu bagomba kumva rero muri Yesaya igice cya 58 wanditse ngo ntiwikorere ibyo ushaka ku bwawe ntabwo ari ibintu by'inarige si ibintu by'inarige reka ngurundi rugero urumva dufata urugero kubera ko Imana ari urukundo nk'ibyo kurya nibyo bituma tugira amagara mazima yego kandi twasinye ngo ku isi tutagomba gukora umunsi umunezero yego byakumarira iki hari ingo nyinshi zifite n'abantu bakiri hasi mu by'umwuka bagisaba kugira ngo barere mu by'umwuka yego bazanishime ibyo no kujya ku rusengero uwese ujya kubagerekaho n'indi mitwaro badashoboye none itegure wowe nyirurugo niba ibyo kurya batari buza birye bikonje n'ikimenyimenye urebe ukuntu Imana baravuze ibintu bikiranuka buriya gushyushya nta kandi kazi byangaje uzi impamvu ni ugucana umuriro uri bushyushyweho ugaterura isafuriya ibyo kurya ukayiterekaho n'ikindi kintu abantu bagomba kumenya impamvu ibi bintu abantu bagomba kubyumva twagiye tugira amahirwe kujya mu bihugu bitandukanye noneho wowe kubera yuko ufite iryo hame ridakuka kandi naryo ubwaryo ridashyigikiwe n'ibyanditswe byera kubera yuko ni ihame rikomoka ku narige noneho ukagera mu gihugu runaka ugasanga noneho abo ngabo ku isabato birirwa batetse nawe ku isabato ntubasha kurya n'ibishyushye kandi wowe ntufite n'ubushobozi bwo kuba warya ibigomba kuribwa bitanashyuhije kubera ko uriye ibikonje uwo munsi ugaseka wariye ibitetse ukagira ngo wenda hari itandukaniro ry'abo bantu n'umuntu rero wabiri ushinyirije nta mudendezo ufite wiciraguraho rimwe wamara kubikoramo wenda ukumva byanagaza wenda abantu batekereza hari amagambo nigeze kumva n'abantu usanga ntibazi amategeko agenga ibyaremwe ntabwo kuko ari ku isabato Imana ikuraho amategeko agenga ibyaremwe tandukanya manu n'ibyo kurya bisanzwe nuteka ibyo kurya bigaga mu buryo bwihuse ntabwo bizagaga n'ubwo bari ku isabato kuko Imana ntabwo ihagarika amategeko y'ibyaremwe maze nko mu biturage byacu by'u Rwanda cyangwa no mu bindi bihugu hari imiryango imwe n'imwe ku buryo abantu bashobora kurya n'ibiryo byagaze imyumbati n'ibishyimbo biri kurenduka yego maze kubera ko ari ku isabato ngo ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ntitukarye ibyo kurya bishyuhije ku isabato uretse ko iyo uvuga ngo bishyuhije nibo baba babyiyongereye ibyo nibyo ntitugacana umuriro ku munsi w'isabato nyamara ibyo bintu bituma abantu benshi bakurira mu bintu bita iyobokamana ryakurikiye Kristo nyamara ahubwo ari ububata bifitemo batarigeze bagira umudendezo kuri Kristo cyane ngubwo ubu Kristo bwinshi abantu benshi bafite yego hari n'abandi ariko kugira ngo babyumve neza tugaragaje nk'uko bivuze muri Yesaya 58 ibyanditswe bitubuza gukora ku isabato ibyo twishakiye ku bwacu noneho twavuze abandi bajya gutekesha abantu ku isabato hari n'abandi bagira gutya kuba gukunda amafaranga wenda rimwe na rimwe yarabatuye no mu mutego wo kujya kuguza inguzanyo buriya nize mana nkubwire nta muntu ujya uguza amafaranga muri banki yo guhaha ibyo kujya ngo ubuye ngo umuryango wanjye urashobora ngo rekanye kwaka kredi nibyo kugira ngo baguze ubutunzi kugwiza ubutunzi si bibi igihe umuntu abibonye mu buryo bukwiriye ariko kubera ko nk'ibyabashyize mu bubata kuko urabizi mu migani ko banditse umuntu wagurirwa bari imbata iyo wamugurije bakajya mu rusengero bagasiga amaduka yabo na bizinesi zabo bazisizeho abakozi bari gukora cyane ibyo bintu
ukoze ibyo wishakiye kubgawe kubgawe si kubgimana si no kugabagenzi bawe hari nabandi rero nabo batifite mu mudendezo bafite ubwoba yego nubwo ijambo ry'Imana ribuza abantu kwaka inguzanyo ariko none umuntu akaka inguzanyo bakanamubwira ko ku rusengero muri yanguzanyo agomba gutangamo kimwe mu icumi inguzanyo ni inyungu cyangwa umwenda inguzanyo ni umwenda nta utanga kimwe mu icumi cy'umwenda nta muntu utanga kimwe mu icumi cy'umwenda nyamara abantu barabyigisha abandi bakabwira abantu ngo uzatanga kimwe mu icumi cyasareri brit n'icya minerivari twari umuntu nkiri umunyeshuri twije ngo tumutake kimwe cyangwa umunyeshuri nahabwa minerivari abanza kuremo kimwe mu icumi ibyo bintu byose ni inyigisho ijyana abantu mu bubaha ijyana abantu mu bati ibi bintu abantu byumve ko tuvuze icyo kintu ntabwo tuvuze details zose aho siri constance haba hibi mushaka kugira umwenda yego turabibona mu ngero muri bibiliya n'umuhanuzi urabyibuka wapfuye rese akaza kumukira umwenda nyuma cyane rwose ntabwo tujye muri details kubera ko nsiko tuyobora imitima nama y'abantu kandi ntabwo ariko tuvuze iby'abantu bose bahura nabyo bishobora kuba aho siri constance yego umuntu akaba yagira umwenda n'ubundi bimuhamagara kwiringira Imana ariko tubwagaza ibinyoma bitewe nuko umuntu atiringiye Imana neza ngo asigaye ategekwa n'abantu icyo bavuze cyose aracyemera kubera ko nta mudendezo yifitemo muri Kristo n'imbata ntabasha kubaza abantu ati ariko nk'ibyo bintu umbwiye by'uko ntanga kimwe mu icumi cya celebrity celebrity kugira mu ntoki oya nta no uretse ko yanditswe mu Burundi n'ubwo wize kuko wowe ibyo uzi n'ibyo ubona ibyo wunka n'ibyo wabonye uzabaza abantu bakora muri Imana resource hari ikintu itagukata umushahara ala source yeah. sinzi ngira ngo urabizi mu yandi magambo ayo mafaranga bayakuriraho batanashyira kuri konti yawe ntabwo nta nubwo nayabona kuri konti yawe hageraho net ayo ngayo rero niyo ubasha kubara ayo ni nayo nyungu yawe niyo nyungu yawe ariko nanone urahari abantu babyumva gutyo umuntu agita tekereza ati atubwo ronza abanza nishyure ibyo ngomba byose ubwo inyungu nibyo nsigaranye oya ntago ibyo usigaranye ari byo nyungu aho ibyeze mu butaka byose yego ndetse nibindi kuko ibyo bintu byose inyungu nibyo bintu byose yego noneho ni kimwe mu icumi cyabyo yego ubwo ni kimwe mu icumi harimo abantu nanone ujye kumva umuntu nzabanza nishyura inzu nzabanza nishyura inzu ngo nishyure mu mudene nishyure bills zose bizasoza ahubwo usigaye mu idene Yuzimambo ibyo bintu atari ibyo duhereye ku ihame rya Bibiliya. Abarayo 27 iyo bavuga gutanga icyacumi, havuga yuko nibi bintu byeze mu butaka. Na mbere yuko ufata hibyurye, ugomba kubanza kubanaho kimwe mu icumi. Cyane rwose. Uzimambo iryo hame uvuze rihuje n'ibyo bya Bibiliya. Umuntu aba yahinze afite wena nk'abahinzi yahingishije, afite izindi depense yagize kugira ngo ahinge, ariko iyo byeze agomba kubanza gusahura kimwe mu icumi. Ibyo bindi n'ubundi biba bizava muri ya migisha mu icyenda, niho azishyura ibyo bindi. Ariko kimwe mu icumi ni icyo witeye. Yego. Ibyo bintu uzumva yuko arimo abantu bagwigisha abantu muri iki gihe ngo kimwe mu icumi ni kigikenewe. Igihe cyose ibwiriza butumwa rikorwa. Yego. Ibintu byose Imana yagenye bigomba gukorwa mu murimo w'Imana bizakomeza gukorwa. Abarewe 20 abarewe kubara 18:21. Ni nk'uko igihe cyose umurimo wo mu buturo bwera wakorwaga abarewe bagombaga kubona ibibatunga. Yego. Igihe cyose utangiye bari buhagaze amategeko agenga ibyo bari barahagarara ariko igihe cyose ivuga butumwa rigikora bagakiza kabantu kubera ko nkuko byanditswe mu Baheburayo ubutambyi nibwavuyeho havuye imiterere y'ubutambyi n'ikimenyimenyi reka dusome Pawulo ubwe abivuga mu Baroma kugira ngo aba bantu babyumve ko ari ukuri kwa Bibiliya no mu Baheburayo niko yanditse Abaroma 15 n'Abaheburayo niko handitse Abaroma ko mohera vuze ko amategeko agenga ubutambyi agomba guhinduka kubera ko mbere bwari ubutambyi bw'abarewe hari haje ubutambyi bwa Melikisedeki yego ariko Kristo abereye umutambyi mukuru yego soma Baroma 15 umurongo wa 15 wa 16 baharanditse ngo nyamara muri urwandiko hamwe namwe nabandikiye ntabo bera nsa nubibutsa kubw'ubuntu nawe n'Imana yuko nkwire kuba umukozi wa Yesu Kristo mu banyamahanga wo kubagaburira ubutumwa bwiza bw'Imana nk'umutambyi ngira ngo abanyamahanga babone uko babiye igitambo gishimwa cyejejwe n'umwuka wera umva rero ibintu Pawulo avuze avuze ko ari umutambyi ariko si uwo mubarewe kuko urabizi Pawulo wo mu muryango wa Benyamini yego avuze ko hari n'ibitambo bitari ihene n'intama bivuze niyo mpamvu igihe cyose ubutumwa bwiza bubwirizwa hagomba kuboneka ibishyigikira uwo murimo w'ivuga butumwa yego icya kabiri muri uyu mudendezo wo gutanga ngiye kubwira ibintu biri muri Bibiliya mwe n'urugero mu bibaho uyu munsi yego ntabwo ndi butange detaye nuko nzi ko abantu dukorana mu ivuga butumwa hirya no hino mu bihugu bitandukanye ibyo bintu barabizi nabo ndi butange detaye nyinshi higeze kubaho igihe muri Bibiliya Yesu amaze gusubira mu ijuru yego
Nikodemu yereremeye ubutumwa bwiza wabivuzeho. Arareba asanga itorero ry'intumwa rifite ubukene. Yego. Ureba ukuntu watsinzwe wowe n'Imana afite umudendezo. Nikodemu yatanze kimwe mu 10. Oya yatanze ibintu byose yari afite. Yatanze ibyo afite bingana iki? Byose. Kugura ukundo yakundaga Imana rwamuteye gukunda n'abantu b'Imana bagomba kugwirizwa ubutumwa yatanze ibyo afite byose. Ndetse ayo magambo no mukugana yasobanutse ngo uwo muntu ntabaririza ubuke bw'ibyo ari butanga. Ntabwo abaririza ubuke bw'ibyo ari butanga. Ariko ntabwo bivuze ngo niba byose byeraguza kimwe mu 10. Nicyo gitoya. Ariko niba ubasha gutanga ibirenze kimwe mu 10. Yego. Bitange kandi ufite umudendezo. Ufite umudendezo. Ikindi he kugira umuntu kubarisha imibare igito gishoboka mu byo wungutse kimwe mu 10. Kimwe mu 10. Ariko niba ushaka gutanga 5/10. Ufite umudendezo. Ufite umudendezo. Icyo kintu gitume n'abantu babimenye. Buri ijambo ry'Imana mu bihe bidasanzwe, Imana yemera kwakorwa uburyo budasanzwe. Ariko mu bihe bisanzwe, yego. Harimo n'abantu bahise badevie amahame y'Imana, kuko bumva yuko gutanga kimwe mu 10. Bati ni umudendezo, Imana yaduha umudendezo, hari n'ibyigisho byagiye bikorwa muri icyo gihe ko bigaragaza yuko Imana itanze umudendezo, nibyo. Ariko buri kintu cyose gifite igihe cyategekewe. None igihe runaka kiragera, ibintu byongera gukorwa nk'uko byakorwaga. Yego. Ubwo bivuze ngo kimwe mu 10 noneho ni igihembo. Cyabarewe kubw'umurimo bakora. Yego. Kandi tubonye kimwe mu 10 ni igihembo cy'ababwiriza ubutumwa bwiza. Niko dusonye mu Roma 15:5. Niko byanditswe bibi. Pawulo avuze yego. Noneho wa muntu agahita avuga ati rero ubwo kimwe mu 10 nzajya nyiguramo ibitabo. Ubu agahita afata kimwe mu 10 akakiguramo ibitabo. Andi maturo ntayo, indi gahunda ntayo, ibyo bintu nabyo bigaragaza ko umuntu nta mudendezo yifitemo. Kubera iki? Kimwe mu 10 ntabwo cyagenewe gukora icyo. Mu bihe bidasanzwe cyakora ibyo. Kubera ko Imana izi ibihe, ikamenya n'uburyo iyo ibihe bidasanzwe biriho, Imana yemera ko abantu bakora mu buryo budasanzwe. Ariko hari ibihe bisanzwe, Imana yemera umugambi yashyizeho kuwo mugambi ari gukomeza gukora. Ubwo icyo gihe, kimwe mu 10 gihinduka iki? Igihembo. Igihembo. Icya kabiri reka ntange urundi rugero. Nyuma y'umwaka w'1844. Igihe William Mireri yaramaze kuyabwirizaga ubutumwa abantu bakabona Yesu ntaje. Abantu barokotse riri yashungura ryo muri kiya gihe bari 50 barimo ba James White na Ellen White n'abandi. Igihe kimwe Ellen White umuntu yigeze kumuha impano y'ikanzu. Yego. Abona ni nziza. Bitewe n'umutwaro yumvaga ku mutima yo kubwiriza ubutumwa. Yaragiye arayigurisha bamuha amadorari 20. Mu byukuri ukurikije iyo mibare yagombaga gutanga amadorari angahe? 2. Nk'icyacumi. Ntabwo atanze amadorari 2. Yatanze amadorari 20 yose. Cyane. Mu mudendezo agenda ate? Mudendezo afite. Ikindi cya kabiri. Wenda nkize komentari gato kuri icyo cy'ibitabo. Umuntu akora uko umucyo wungana. Yego. Agakora nuko umudendezo w'umutima nama kuko ihame nuko umuntu agomba kuba yarabahora ibyaha bye. Cyane rwose. Nicyo gishingirwa niyo fondasi. Niyo fondasi. Ari nabyo bituma umuntu agira umudendezo mu mutima. Kuko umuntu wakoze icyo kintu akavuga ati nkurikije umucyo mfite. Kimwe mu 10 ngiye kukigura ibitabo. Yego. Nahabwa n'undi mucyo uko bigomba kugenda. Azabyakira nezerewe ntazajya impaka. Hazajya impaka. Nicyo kintu abantu badukurikiye bagomba kumenya. Abantu bagiye bamenye gukorana n'Imana. Ntabwo Imana ikwishyize ibyo mu gihe cyarangiye. Oya. Ahubwo ikintu Imana ikora. Irakubwira ngo noneho dorere umucyo, dore umucyo wundi wiyongeyeho. Pawulo yavuze ngo nuko rero umucyo tugezemo abaro dukurikiza. Umuntu w'Imana ni umuntu ugomba kugira umudendezo. Pawulo yanditse amagambo mukorere Uwiteka munezerewe. Ariko ni Dawidi. Ni Dawidi muri Zaburi. Mukorere Uwiteka munezerewe, muze mu maso ye muririmba. Umuntu yadakorera Uwiteka anezerewe. Ndetse Pawulo aza kuvuga ikindi kintu gikomeye ngo ukora ntabwo ari Pawulo wabivuze ahubwo haranditswe ngo havumwe umuntu ukora umurimo w'Uwiteka agononwa. None urimo uragononwa usiga ugengwa n'itegeko ry'imibare. Urimo urabara akaba guta intego biri buvemo tubona aya n'aya ni ikimenyetso cy'uko nta n'umudendezo wifite. Ngiye kukwereka ikindi kintu rero tugiye gusoma muri Bibiliya. Umuhanuzi bita Yona. Yego. Hari igihe abantu bari gutekereza yuko umudendezo tuvuga ujyana umuntu mu kwiyoberanya imbere y'Imana ko yakoze ibintu neza ngo Imana itanamwica ngo itanamwica ngo itamureba nabi kandi muri we yumva aremerewe. Reka dusome Yona uko yabigenje. Yona wibuke neza Imana ishaka ko tugirana nayo umushyikirano ku buryo tuba inshuti yayo. Yego. Inshuti y'Imana urabyibuka mu gihe uri gushaka Yona hashaka ni kuri page 856 yego wahageze. Turasoma mu gice cya 4 naho kugira ngo wumve amateka murabyibuka. Yona icyo cya mbere Yona yanga gutumwa umuyaga
ubakubira mu nyanja. Imana yatumye Yona arabyanga. Yona yari umuhanuzi azi Imana cyane kintu mu cyongereho. Uko rene bigatereka gena arabikubwira. Tenenze kuri Imana yibambye. Yari umuhanuzi uzi Imana wifitiye inarige mu mutima we. Wifitiye inarige ariko ufite n'umudendezo. Muri iyo narige yari afite ariko afite n'umudendezo. Aravuga ati ndabizi bari abantu ninjye nzirwa kuzuba mbabwira nubundi nzataha Imana izaba kinini we bari barahemukiye abahanuzi n'intumwa barabishe wone ntabwo ndi gukora iryo jambo ryo ngo afite inarige nubwo ikintu uvuze ari cyo nirwo rugero rwo gukura mu rugendo rwa Gikristo yarageze cyane hari bitarashiramo cyane aravuga ati genda ubwo ntumye ininewe nge ntabwo ngeye ndahita nigira itarushishe ngenda guhunza nge munzi Imana igira itarushishe Itarushishe aragiye ibyo kugeraho biranze aragaruka. Urufiro rumuruka kunyanda. Yego. Noneho nawe arebye ineza y'Imana. Imugiriye yero gupfa. Imukora ku mutima ashima Imana. Arangije anemera neza Imana itamuhaze. Yemera nezerewe gutumwa ininiwe. Yego. Aragendera ababwiriza. Amaze kubabwiriza dusomera igice cya kane uhereye ku murongo wa mbere. Ariko ibyo bibabaza Yona cyane ararakara. Ubwo yarababajwe n'ikintu ko abantu batarimo. Abini niwe urabyibwa amaze kubabwiriza barihannye. Reka dusome duhere mu gice cya gatatu. Ngo umurongo wa 10 Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi irigarura. Ireka ibyago yari yabageneye ntiyabibateza. Yego. Ariko ibyo bibabaza Yona cyane ararakara. Asenga Uwiteka ati Uwiteka. Sicyo navugaga nyiri iwacu. Ratikato umba ruhagarara hanga giye yona ndamukunda mu bahanuzi nkunda bo muri bibiliya ntago ngiye kubitondeka ariko yona mu bahanuzi nkunda yona yari inshuti n'Imana cyane sicyo nakubwiraga barimo baraganira sicyo navugaga nkiri iwacu nicyo cyatumye nshoka mpungira itarushishi kuko namenye kuri Imana igira ibuntu n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi kandi yibuza kugira nabi yego noneho Uwiteka ndakwinginze unyice kuko gupfa bindutiye kuba komeza usome Uwiteka aramubaza ati ubwo urakaye ubwo ukoze neza nuko yo nasohoka mu murwa yicaye iruhande rwawo aherekeye iburasirazuba abari waca inganda yicaramo ari mu gicucu ategereza kureba uko umurwa uzamera Uwiteka Imana itegeka uruyuzi rumeraho Yona yari ari ngo rumutwikire rumubere igicucu ku mutwe rumukize umubabaro yari afite maze Yona ararunezererwa cyane yego Bukeye bwa Imana itegeka inanda iryo urwo ruyuzi bucya rwarabye. Maze izuba rivuye Uwiteka ategeka umuyaga wotsa w'iburasirazuba. Izuba ryica Yona mu mutwe bituma yiheba yisabira gupfa aravuga ati gupfa bindutiye kubaho. Uwiteka aramubaza ati ukoze neza ubwo urakajwe n'uko uruyuzi rwumye. Aramusubiza nkoze neza kurakara ndetse byatuma niyahura. Uwiteka aramubaza ati ubajwe n'uruyuzi utihingiye kandi utamejeje. Uruzi rwameze ijoro rimwe kurindi rukumba. Ngeze sinari nkwiye kubabazwa nini neve uwo murwa munini urimo abantu agahumbi n'inzove ebyiri basaga batazi gutandukanya indyo n'imoso hakabamo n'amatungo menshi. Ariko kuri Imana ni kwitwara kuri Yona nk'umubyeyi uri kureza umwana we kugira ngo azamure imyumvire ye. Umwana ari arirakaje. Yari irakaje. Nk'ubwo wa mwana wanjye urakajwe ni. Urakajwe ni. Oya ndarakaye. Ndarakaye birambabaje nshatse nanapfa. Nese ubwo gupfa bwo byaba bikumariye. Yego. Ubona ko Imana ntagitwaza igitugu. Ariko igihe kintu nakundiye yona twifuza kugaragariza abantu muri kintu cyicyo kivuga gutsindisha no kuko kwizera no mudendezo w'umutima nama. Yona ntiyari indyarya. Yona yari umuntu ufungukira Imana umutima bigatuma Imana inamuzanira igisubizo cy'ikibazo yifitemo. Yego. Ntabwo aryajyaga Imana. Uzana birebe ukuntu rimwe n'umwana w'abatajya bafungukira Imana kandi mu buryarya bwahindutse imico yabo. Umuntu njya nkunda gutanga urwo rugero ntibigutangaze ko umuntu yazinduka mu gitondo yari adasinziriye agapfuka magashimira Imana ukuntu ijoro ryagenze neza ko yamurinze agatatera telefone agahamagara inshuti ye akabwira ati naraye nasinziriye ati umutwe warayo ndya ati wenda abana baraye barira ibyo bintu ni Imana ari inshuti ye iruta izindi kuki atabibwiye Imana mbere yose atabibwiye Imana mbere yose ko Imana yari imufitiye n'igisubizo abantu bagomba kumenya ukorera Imana mu mudendezo buriya hari ikintu kizwi kuri Dawidi mu gihe cya Dawidi mu byukuri Dawidi ntabwo avuka mu muryango w'abarewe yari mu muryango wa Yuda igihe yajyaga yari kumwe n'ingabo ze akagira anashonje akagira ku mutambyi mukuru yamubwiye ngo iki yambwiye ati hano hari imitsima yejejwe yari igenewe abatambyi ati n'urubura burizo yahabwa abagabo birinze abagore
ariko Dawidi yamubwiye ngo iki cyambwiye ati tumaze iminsi itatu Dawidi yarabizi neza ko yatoranyirijwe ubwami Dawidi ntabwo yagombaga kwicwa n'inzara ariko nyuma y'icyo gihe Dawidi yigeze yongera kwihandagaza akajya anyura ku buturo bwera ngo nimunzanire imitsima ngo nirire oya hari amagambo ari mu gitabo cy'ubutumwa cy'ubuvuri ya gatatu agaragaza neza ko mu bihe bidasanzwe mu bihe by'umwihariko hashobora gukoreshwa amategeko y'umwihariko cyane kubera ko Imana igengwa n'inarigena n'arigira ntago Imana ishakira ibyayo ntago ishakira ibyayo by'umwihariko bije kugukiza ubuzima bw'umuntu no kumworohereza imibabaro ntura niyonzi ntura ko tuvuze umudendezo Imana yifuza ku bantu bayo kandi uwo mudendezo ari nawo umudendezo ugomba gutuma badakora icyaha abantu batifitemo umudendezo bazavuga batamba babantu noneho n'amategeko bayakuyeho byaho twikore ibyo twishaki ndagira mu dutega amatwi amategeko y'Imana arera kandi arakirana cyane kandi uwatanze amategeko ni ugomba gukora mu mutima wawe akakuyobora uko ugomba kuyagendera ugomba kuyagenderamo kuko Imana idutera gukunda no gukora ibyo yishimira Filipi 2:13 ikindi igihe umuntu akorana n'Imana umutima we wumvira Imana atabihaswe yego ntabwo yirwa reba ibyo abantu ngo age gucira imanza abandi ahubwo amenya neza yuko buri muntu wese akorana n'Imana bijyanye n'uburyo Imana ikorana n'umutima we yego nuko rero he kugira umuntu uzatekereza yuko ubwo dukingura inzira ibyaha ubonuko abantu bakora uko bishakiye uko siko bikora mu bwami bw'Imana ariko niba wumva ukinguriwe ibyaha ni kimenyetso cyo gutatsindishijwe n'umuntu kubwo kwizera ni kimenyetso cyo nta mudendezo ufite uri cyarimbata y'ibyaha ibyo bintu rero abantu bagomba kuzirikana kandi hari ikindi kintu ijambo ry'Imana ritubwira abantu bagomba kumenya mu bintu twasomye mu rwandiko rwa Galatiya mu gice cya gatanu batugaragariza imbuto z'umwuka yego buriya waruzi ko ntago bibuka yuko mu mbuto z'umwuka muri eshatu bavuga bavuga ibyishimo amahoro n'urukundo umudendezo udahari ibyishimo ntibishoboka ntago byashoboka umudendezo udahari amahoro ntashoboka umudendezo udahari urukundo ntirushoboka ntago rushoboka ibyo bintu ntibishoboka buriya abantu hari ikintu bajya batekereza bajya bavuga ngo kubera iki Imana itasirimbura Satani ngo cyangwa kubera iki Imana itabuje Adamu na Eva gukora ku giti cy'ubugingo iyi Imana iza kurimbura Satani abamarika bari kubona yuko Imana ubwayo nayo nta mudendezo yifitemo ifite ubwoba yuko ari uzayikura mu ijuru iyo rero ntawe ndakwikura mu ijuru kuko ntipfa yagomba kureka ikibi kikagaragara kugira ngo amahame yayo gukiranuka ari nayo mahame azakora mu mitima yacu niba umuntu akoze ikibi wihutiraho murimbura nkaho hari icyo yenda kugutwara kiri ihame ry'umudendezo mu mutima kubera ko ubundi umuntu ufite umudendezo ni nawe uhamye yuko amategeko y'Imana akora mu mutima we. Reka dusome amagambo mu rwandiko rwanditswe na Yakobo. Igice cya kabiri. Yakobo 2:12 baranditse ngo muvuge kandi mukore nk'abajya gucirwa urubanza n'amategeko atera umudendezo. Yego. Buriya amategeko y'Imana nayo umudendezo. Atera umudendezo. Dawidi yavuze amagambo akomeye tuyareye muri Zaburi 119. Soma Zaburi 119 145. Yego. Handitswe amagambo avuga ngo kandi nzagendana umudendezo kuko njya ndondora amategeko wigishije habyumvise kuko amategeko y'Imana niyo yamuhesheje umudendezo Dawidi yaravuze ngo amategeko wigishije ampesha guhitamo cyo yituma nanga inzira z'ubugoryi zose cyane buriya umuntu iyo amategeko y'Imana yamaze kugira mu mutima we ageramo ryari Imana yaravuze ngo nzabaha umutima mushya amategeko yanjye nzashyira mu mitima yanyu uwo muntu niwe ugira umudendezo cyane abandi bose nimbata z'ibyaha ikindi abantu bagomba kumenya twanabonye ubushize Imana baratugira n'uburyo n'ibyo bintu bikora mu mitima yacu binyuze muri rya jambo ryaremye ibiriho kandi mwibuke iki kintu kugira ngo ibi bintu abantu babisobanukirwe tugana ku musozo nizeyima ibi bintu biri ku isi byose kugeza ubwo Imana yavuze ngo ikaritegeza ibyo arimo byose kavuga ngo ni byiza biruzuye ntacyo kongerwaho hari ku munsi wa kangahe hari ku munsi w'isabato biba biruzuye noneho byuzuye kuri nta kintu cyari kongerwa ku munsi w'isabato Imana itakoze yagombaga kuruhuka yararangije imirimo yakoze yose niko havuga cyane rwose noneho uyibuka iki kintu ku munsi wa gatandatu Imana imaze kubyitegereza iruhuka isabato nk'ikibazo cy'ibintu byose byuzuye umva rero nkwereka ikindi iki kintu abantu bajya bibeshya ibintu hari ubwo byarenze mu munsi umwe Imana ivuga rimwe ibyo byose birare byuzuye oya yagendaga irimo ikintu kimwe
kimwe kikuzura ikabona biruzuye. Ntinahangayikishwe nuko ikindi kitaraza. Nizeye Imana. Pawulo yabwiye amagambo aba Filipi. Avuga ngo nzi neza nashidikanye. Yuko yatangiye umurimo mwiza murimo. Izana usohoza. Erega Yesu na Alfa na Omega. Itangiriro n'iherezo. Yego. Niba taratangiye umurimo muri wowe, wirwana intambara zo kusohoza uwo murimo ntuzasohoza. Ntuzasohoza. Ariko niba uzi ko Imana ariyo yakuyoboye, reka nk'urugero. Niba Imana yakuyoboye umuntu wavutse areba filime, arizo yishimira, akavuka akunda ibiganiro bipfuye, umwuka Imana akaba arakanguye umutima we, akaba asigaye ashishikazwa no kugira ibyishimo nk'iby'ijambo ry'Imana. Yego. Imana ku munsi wa mbere hari ubutaka bwari buhari, ntiremeye umukigatuza, ntiyawurebye ikanezerwa. Ku munsi wa kabiri natandukanyije isanzure ikareba ikanezerwa. Iyo ntambwe Imana yaguteje niba uyigendamo neza, Imana birayinyuze izaguteza nikurikiyeho. Wowe upfa kutavuga ngo byararangiye. Iyo cyose tukigenda kuri ubu butaka duhumeka, turacyari mu rugendo. Komeza wiga ijambo ry'Imana, komeza urye. Iyo umwana avutse mu rugo ntibaneze bagakoresha ibirori cyane, baba banyuzwe niyo ntambwe yo kuvuka. Kandi waruze n'ikindi niyo nzi, umuntu Imana arangije gushyira umudendezo mu mutima we. Nta muntu wawe umwaka. Nubona abantu badafite umudendezo muri bo, njya mbibona cyane abantu nibazo batubaza kenshi nta mudendezo bifitemo. Sitwe dutanga umudendezo, ariko mutubonana n'Imana yawuduhaye rwose. Nawe niwifuza umudendezo ntuzifuze uwacu, uzifuze uw'Imana. Imana izaguha umudendezo uzahwana n'ukuri n'ahuri, nibyo ugomba gukora. Icyo kintu nabonye cyagiye cyangiza abantu, umuntu akavuga ngo nzakora ivugabutumwa kubera ko abantu babyemeye. Kandi n'ikindi kintu nk'icyo kintu uvuze cy'ivugabutumwa, nshaka kucyongeraho. Abantu baba batubaza buri kanya. Buri umudendezo Imana itanga unazana n'ubwenge cyane. Iyo usomye ibyanditswe byera Imana ikabikuyoboramo, inshingano ya mbere ibikubwiye si ukujya kubyamamaza hirya no hino. Uzi ko abantu basoma muri Bibiliya inshingano zibara ku giti cyabo, bakabanza kutubaza cyangwa kubaza abapasitori cyangwa abakuru b'itorero cyangwa abandi ngo tubigenze gute? Niyo nzi abantu badukureho amaso. Niba batabikora bazarimbuka. Natwe turi abantu b'inyama n'amaraso. Ikintu cyose iyo kibaye ukajya kubona ngo niyo nzima, nabigenza gute? Reka manze mbabwire, njye mu maso y'abantu yego ntabwo ndi umuhanuzi. Nta nubwo turi Imana. Nimusanga amategeko y'Imana n'ibihamye. Niba ijambo ry'Imana urifite, niri kubwira ngo genda ugende, nimbaza ngo ngende, sinzi aho yabikubwiriye. Iryo jambo wasomye nuryizera bizaguhindukira ubugingo. Ariko niwiringira abantu, havuma umuntu ugira gute? Wiringira undi? Havuma umuntu wiringira undi. Reka nkwereke iki kintu ukuntu gitangaje kinababaje. Uzabona mu gihe cy'icyorezo abantu bahamagaraga ababwiriza ngo twikingize cyangwa tubireke. Umubiri ni uwanyu. Ni uwabo. N'Imana yawubahaye nibo bagomba kuzamurikira imibiri yabo idafite inenge. Cyane. Kuba abantu bacukumbura bagashaka umucyo ni byiza, ariko be kubaza umuntu kubafatira umwanzuro. Ibarura ryaza ngo twibaruze ngo cyatubyihore. Ubundi umuntu yakakubajije ngo Bibiliya ivuga iki kuri ibi bintu, ariko ibyo Bibiliya ivuze ntabwo ari umwanzuro wowe ufashe. Oya. Nubaza mugenze maze ngo mbese ijambo ry'Imana rivuga iki kuri iyi ngingo, nayikubwira none se mbyemere cyangwa mbireke? Kuki ushaka gufata inshingano y'umubwiriza? Niyihe? Niyo kuvuga iki ijambo ry'Imana ryavuze. Ariko kuvuga ngo gufata umwanzuro ngo none se ngo nibaruze ngo cyangwa sinibaruze, ngo none se ngo njye mwitsinda ngo cyangwa njye mu rusengero, ngo none se ngo njye gutora ngo cyangwa mbyihorere, ni inshingano y'umuntu ku giti cye. Buriya umuntu w'Imana agomba kugira umudendezo. Yego. Nta hantu Imana yigeze amategeko 10 aranditse. Yego. Ibyo ibindi biri muri Bibiliya biranditse. Yego. Ibijyanye no kuzakorana n'Imana mu nshingano za buri munsi. Ukwiye kugira umuntu uhamagara uziba. Nta ukwiriye ikintu cya kabiri. Niba ibintu umuntu akoze atari icyaha, ukaba utari bumusange umubwira ngo dore wishe itegeko iri n'iri, wishije ihame rya Bibiliya iri n'iri, ukaba gusa ikibazo akaba ari uko abikoze uko utemera. Byihorere wowe kujya kumuraza udasinziriye uri kumubwira amagambo menshi. Ikindi umudendezo Imana itanga, buri gihugu cyose gifite uko giteye, kandi Imana ijya guca urubanza, izaca urubanza ishingiye uko igihugu kimeze. Ariko ibyo bintu tukabisorezaho aho naka bavutse. Zaburi ya 87:6-7. Kadusome aya masomo abiri dusoza. Handitswe ngo Uwiteka niyandika amahanga azabara ati ishyanga naka yavukiye. Imana izareba aho umuntu yavukiye.
cyangwa se umuntu ahereye ntagaru kuvuga ngo wenda abantu hari ibihugu bigira umudendezo wo kwica amategeko y'Imana cyangwa amahame y'Imana ariko ibi byafasha umuntu aramutse agize umudendezo cyane rwose wo kwigira imbere y'Imana ngo imuyobore kuko ntizamushuka buri gihugu cyose gifite uko giteye n'abaturage bacyo ko bameze amateka yacyo ku bintu biteye ariko amahame y'Imana yarakirana ntahinduka Ezekiyeli 21 murongo wa 35 Ezekiyeli 21 ibyo turi kubivugira kugira ngo abantu bumve yuko mu kuyoborwa n'Imana bagomba kugira bene umudendezo ariko Imana yo yaremye ijuru n'isi niyo ishobora kumenya ngo kanaka yakwitwara ahangaha gute akaba yitwaye uko bikwiriye cyane baranditse ngo aho waremeye mu gihugu cya kavukire yawe nunzagucirira urubanza rero Imana isuzuma buri kintu cyose kandi Imana ni umubyeyi nibyo witekereza Imana nk'igikoko kandi utekereza yuko uri kurwana urugamba rwo kujya mu ijuru kugira Imana itazakurimbura kitekereza ubwacyo kivuye ku narije niba uri kurwana intambara yo kugira ngo uzajye mu ijuru Imana iguhembe ko wakoze neza kitekereza kivuye ku narije urukundo rw'Imana rwo ruzatwinjiza mu bwami bwawe Paul yanavuze ko ariyo mbaraga mukoreshaga kandi rero dusoza twari turi ku kicicu kivuga ngo gutsindishirizwa n'uko kwizera n'umudendezo w'umutima nawe cyane mwe guharanira umudendezo mutarabara ibyaha kuko ntibishoboka nimwihutire kubabarirwa ibyaha yego ijambo ry'Imana rivuga ngo nimumpugukire mukizwe yego abantu nibabanze kuko umudendezo ni Imana iwushyira mu mutima ntabwo ari ikintu umuntu aharanira nk'abantu bavuga ngo bagiye guharanira ngo imidendezo y'ibihugu byabo bari mu myigaragambyo n'ibiki ntabwo mu bwami bw'ubuntu ari uko bintu bikora nta myigaragambyo ibamo Imana ni imaze kwigarura umutima iguha umudendezo iti mwana wanjye ni ngiye usuzuma ibyo ukora kandi nta nakabuza uzakora ibyo nkubwiye kandi none kiza cy'Imana impamvu tukukuriye kugira umudendezo ntitwabonye Yona mu ngorane zo kumva nabi no kwivumbura n'uburakari yari afite ntitwabonye ukuntu Imana yamutwaye cyane ukuntu yamugiraga inama imuyobora kugira ngo agire imyumvire myiza cyane Imana ni umubyeyi Imana ni urukundo tuyiringire uribuka amagambo Aburahamu yabwiye Uwiteka genda kujya kurimbura Sodomo atari ko reka nkubwire ati ni wasanga abantu aba naba ikiganiro nk'icyo ni Imana wasanga abantu 50 uzaharimbura ntiwasanga se 30 akagira none tuma ngiye kongera kuvugana n'umwami wanjye rwose mbara nkubaza kandi kantu uko niko umuntu agira umudendezo ku Mana uko niko Mose yabanye n'Imana cyane uko Dawidi yabanye n'Imana uko tugomba kubana n'Imana dukura ibyiringiro byacu ku bantu umudendezo wacu ushingire ku ijambo ry'Imana rwose pe nyonzi ntitwasorezaho reka dusoze kandi reka dusoze n'isengesho dushyira imbere y'Imana reka dusenge Imana turagushimye cyane muremyi wacu uri mu ijuru Mana y'amahoro n'ubuntu butangaje izina ryawe rihimbazwe utwigishe kumenya neza uburyo uri umubyeyi kandi ukore no mu mitima yacu kugira ngo tukugaragaze mu batuye isi kandi igihe isi iri mu kaga gakomeye ko kubura umudendezo w'umutima nawe ujye ugaragariza abatuye isi ko umudendezo wawushyize mu bakubaha kuko ubaha amategeko yawe ubuntu bwawe butubeho umwuka wawe yigarura imitima y'abana bawe badukurikiraho bari ku isi hose ku izina rya Yesu amen